De sécurité qui ont fait un joli coup de filet. En effet, deux espions rwandais, dont l'un est un élément du Rwandan Defense Force, en abrégé RDF, agissant sous la couverture d'une ONG de développement dénommée African Health Development Organization, en abrégé AHDO, sont tombés dans les filets des services de sécurité congolais avec deux de leurs complices. Ces espions avaient non seulement infiltré de hauts gradés de FARDC, de personnalités politiques de grande envergure, ainsi que des opérateurs économiques et membres de la société civile. Les téléphones cryptés du militaire rwandais, après exploitation par nos services et de nos enquêteurs, a révélé que ces derniers ont eu accès aux différents sites stratégiques de la capitale, et c'est en complicité avec certains officiers généraux et supérieurs de la FARDC. Être de nationalité rwandaise, avoir quitté la République rwandaise en mars 2020 pour Kinshasa, ou avoir été sélectionné au poste de chef de bureau, après avoir été sélectionné au poste de chef de bureau de l'ONG à Tshikapa. Avoir quitté Tshikapa en décembre 2020 pour le remplacement d'un poste de chef de programme de l'ONG à HDO via Kinshasa pour se rendre à Kigali, puis revenu de nouveau à Kinshasa. Et dès qu'il est arrivé à Kinshasa, il a été hébergé par Sieur Juvenal. Que l'ONG AHDO a comme domaine d'action la lutte contre la malnutrition des enfants, mères allaitantes et enceintes. N'avoir jamais servi dans l'armée rwandaise, RDF a-t-il déclaré. Avoir des relations avec certains officiers, il a déclaré avoir des relations avec certains officiers généraux et supérieurs des forces armées de la République démocratique du Congo, dont le colonel Mugisha Ruyumbu et l'autre colonel que j'ai voulu taire les noms pour besoin d'enquête. De ce qui précède, comment pouvons-nous évaluer ces déclarations? Il a résidé en RD Congo sans visa d'établissement. Ça, c'est déjà un premier point. Il est fils du général Eric Mourokore, retraité de la RDF, c'est-à-dire Rwanda Defense Forces. Alors qu'il a nié être militaire rwandais, les photos trouvées dans son téléphone et dans son ordinateur portable le montrent clairement vêtu de la tenue de l'armée rwandaise RDF. Les coordonnées GPS de son téléphone marquent plusieurs déplacements ou mouvements dans les endroits stratégiques, notamment l'immeuble royal, et ainsi de suite, et aussi dans des endroits sensibles de la capitale. Évaluation au regard de ce qui précède. Monsieur Mourokore était militaire actif des RDF, l'armée rwandaise, venu en RDC sous couverture de l'ONG rwandaise AHDO pour des activités clandestines. Il reconnaît avoir obtenu de son
père, les numéros téléphoniques de certains officiers généraux et supérieurs des forces armées de la République démocratique du Congo. Radio umwe uyu munsi turi kwa gatatu itariki 28 z'ukwezi kwa 12 umwaka ni 2022 tukaba twinjiye muri studio za radio umwe turi kumwe n'umutumirwa ariwe Jack Barack nabamwe twumva ngo musuhuze abakunze ba radio umwe musuhuze abanyarwanda ndetse nabo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda kuva ikinja za kugeza muri Kivu kugeza mu Uganda mu Burundi ndetse ku isi yose ko tubizi ko ururimi rw'ikinyarwanda nta mugabane cyangwa igihugu tudafitemo umuntu wumva ururimi rw'ikinyarwanda murakoze bwana François nanone kuba duhuye uyu munsi kandi duhaye uyu mwanya kugira ngo tuganire ku bibazo biri kubera hariya muri karere k'ibiyaga bigari bongere mbashimire ku buryo mwitanga kugira ngo amakuru atugereho nishimire n'abari buze kudukurikira kuri radio no kuri za YouTube n'izindi za media kandi nkashimira cyane abadukurikira surtout muri muri kinyarwanda aba nshimira na radio ubumwe murakoze bwana François ngushubije ijambo murakoze cyane bwana Jack Barack nibyo agaciro kuba tugufite muri studio za radio ubumwe uyu munsi turabizwa kaza bari kenshi cyane turi ku rugamba umwanya bari mutoya cyane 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 ko haba hari byinshi cyane byo gukurikirana haba nifuje ko ntatinze tuza kuganira ku ngingo zigira kuresha tu ariko mu byukuri nazo zigenda zigaruka kuri imwe nkuko turi twabibonye hari inama yasohotse muri UN igaragaza uruhare rwa RDF mu ntambara zimo kubera mu burasirazuba bwa Congo aho batunga urutoki igihugu cy'u Rwanda banerekana operasiyo zose bagumije kugenda bakora kandi twakomeje no kuganira kuri radio umwe kuva mu kwezi kwa gatatu twagiye tuganira uko bagiye badiplowinga cyangwa binjiza ingabo n'ibikoresho mu gihugu cya Congo turi buze kureba no ku kibazo cha M23 RDF yabeshe ko igiye kuvana ingabo ikibumba ariko mu byukuri bakabara barahise bava hariya berekeza kuri front line za Tongo zekeza za Kicangariya objectifu ari ukwerekeza muri Masisi bamanuka basatira hariya muri Sake kugira ngo barebe ko bakupa inzira iva igoma ijya Masisi kuko tubibona ku mujyi wa Goma mu byukuri ugaburirwa na axe ebyiri axe yo ku muhanda kabiri ari uva igoma ujya ibutembo ukanyura hari ya za Rucuro kiwanja na axe yindi iva igoma inyura mu Isake ikazamuka iyo urenze ugeze mu Isake ushobora kuzamuka ujya za Masisi cyangwa ukamanuka ujya za Minova aho nawe umva ko bageze muri hariya mu Isake baba bakupye David Ayuma cyangwa se ibiribwa biva ari nayo nzira yonyine isigaye biza muri Goma yivuye muri za Masisi no muri bice bya za Minova na za Sud Kivu kwaza rero no kuza kureba kuri raporo twabonye ya Ministeri y'Ingabo ya Congo aho berekanye intasi z'abanyarwanda bari bafite ngo gahunda ndende cyane yo kwivugana Felix kugeza nubwo batweretse ko bamwe muri bo bari barangije kugura ubutaka ahantu hari strategic zo kuba bahanura indege ya Felix iramutse mutanyukanye cyangwa igenda nkuko twabonye mu itangazo nkuko babivuze muri conference de presse aho ministre yavuze ati ubwo butaka bari baguze mu byukuri bwari ubwo kuzakoreramo igikorwa cyo guhanura Felix mu ndege nkuko babikoze kwa Habyarimana na perezida w'u Burundi Ntaryamira nkuko babivuze ntabwo era by'umwe ntabwo ari France kubivuze nkuko ministre w'ingabo wa Congo yavuze ati ubwo butaka bwari bwaraguzwe bwari ubwo kuzakorerwamo igikorwa
kimeze nk'icyakozwe bahanura Habyarimana na Ryamira hariya kuri 19 i Rusororo na Masaka. Iki ngiki kana ko ari ikintu gikomeye cyane kubera ko twabonye ko berekanyemo nizo ntasi zafashwe harimo abantu bakomakumiyemo cyane ariko gitangaje cyane akaza kuzamo n'umuhungu wa generali Murokore tuzi ko aka kanya ari ufite inshingano z'ibikorwa ama operasiyo ya DF irimo gukora hariya mu burasirazura bwa Congo. Ni ukuvuga ngo hari generali Murokore urimo gukora operasiyo uyoboye operasiyo zirimo kubera mu burasirazura bwa Congo akaba n'umuhungu we wafatiwe mu bikorwa by'ubutasi no gupanga ibikorwa byo guhanura cyangwa kwica perezida wa Congo i Kinshasa. Byerekana ko mu by'ukuri hari amakuru menshi cyane tubuze kuganiraho. None bwana Jack Barat, nagira ngo dutangirire kwiriya raporo yasohotse yerekana uruhare rwa RDF igihugu cy'u Rwanda muri no ntambara irimo kubera mu burasirazuba bwa Congo, aho twabonye umuko harimo evidence zigaragaza ko rwose ntaho bazahera babihakana bigaragara ko ari u Rwanda mu by'ukuri rurimo gukora operasiyo ariyo RDF irimo gukora mu operasiyo hariya muri mu burasirazuba bwa Congo cyane cyane mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Murakoze bwana François. Iriya raporo nta kuri njyewe rwose nta gishyashya mbonamo raporo y'ibyo twari dusanze tuzi, ariko je nanone kongeraho uburemere bw'ibirego guverinoma y'i Kinshasa irega guverinoma y'i Kigali. Rero amaraporo yo azakomeza kuza ari menshi kandi agaragaza ukuntu ibintu bimeze hariya muri kara karere, kandi twese tukaba tubizi yuko u Rwanda ari rwo rubiri inyuma. Arabambwira bati cyangwa se bakambaza bati ngo ese ko mu Rwanda muri Congo hari imitwe nyinshi yitwaje intwaro za rebellion abarebeli benshi kuki ari u Rwanda bahora bavuga? Icyo nasubiza kuri icyo kibazo kandi bikaba bijyanye n'izo za raporo, urebe ko nta raporo n'imwe ya ONU yari yasohoka cyangwa se raporo yari yose yari yasohoka ijyanye na biriya bya za rebellion ziri muri kara karere itari gutunga urutoki u Rwanda. Bwana François, kuva u Rwanda rwagira perezida Paul Kagame kara karere katangiye kugira ibibazo bikomeye cyane. Mpora mvuga yuko Paul Kagame ameze nka virus bagishakira umuti, bagishakira vaccin cyangwa se antidote, ariko bizageraho iyo vaccin cyangwa se antidote bayibone. Indwara zimwe na zimwe ari zimwe zagiye zidisparisa ubwazo, ari izindi zagiye zidisparisa kubera ko zibona uyu muti, ariko ibyo ari byo byose birerekana ko iyo virus itangiye kugira ibibazo kandi itangiye kugabanya ntuza virulence yayo. Rero nta muntu ubu ngubu Kagame ashobora kubeshya na none ko atari we uri guteza zira ntambara muri kara karere. N'ibihugu bimwe byo muri Afrika byumvaga yuko ari we urugero cyangwa se ari we exemplaire wo muri za development cyangwa se leadership muri Afrika. Ibi bitangiye kugaragara kuko Kagame c'est un mercenaire, ari un mercenaire uri au service ya certaines puissances occultes. Izo puissances rero zikaba arizo zimufasha kugira ngo akomeze adutere ibibazo biri muri kara karere, abantu bakomeze gupfa kuriya kubera ko abo bantu bamufasha ntabwo bari hafi aho ngaho, na bene babo baraho ngaho, nta bavandimwe babo babaho ngaho. Icyo bashaka ni ibiri mu butaka bwa Congo kandi bakomeze bakire. Ariko twebwe nk'abaturage turimo turagira turakora uko dushoboye kugira ngo izo ntambara zihagarare. Niyo mpamvu uri kubona guverinoma ya Kinshasa
nayo gushobora gufata bari gushaka ko umutekano ugabuka muri kara karere. Donc zira ku raporo zose ziri gukonfirma nibyo Kagame ari gushaka gukora muri Congo nibyo gutegura ariko nkuko mura mvuga na François yaba ari Messi yaba ari Ronaldo bose umukino wabo uyo wawumenye uba uhuze kandi ntabwo bawuhindura. Mura mbabwira yuko Kagame ntabwo azahinduka kandi n'umukino we ntabwo azawuhindura kuko nta kindi kintu gishyashya Kagame azazana. Azazana toujours, azagarura toujours les mêmes façons de faire les choses, les mêmes façons d'opérer. Mwenye yuko niyo, avanya hawa ministre, changa saribu, agarura nanone, nakunu kule vijenda. Lero, raporu lero zikawa zira hongaho, zikawa zikura zirigu kukonfirma, ibyo duhora tuvuga hano kuri radio. Kandi izo raporo nazo zikeneye abantu bashobora kuzisutena hakaba za manifestation mu buryo butandukanye manifestation ariko tout simplement kujya mu nzira abantu bakamanifesta no abantu bakasutena hakaba des débats sur ce genre de rapport abantu bakaba discutaho et puis bakaza n'izindi zari mashyashya ziri kukonfirma izo raporo. Rero u Rwanda rukomejwe kuregwa na communauté zose. Communauté zose zibaho ku isi nta communauté n'imwe ishobora guhagarara ubu ngubu kavutse mu Rwanda nta kintu ngo ibyo babivugaho ntabwo ari byo. Ariko ntabwo tuzakomeza guhora tubugonga u Rwanda dore ibyo uri gukora dore ariko natwe ubwacu tugomba gushyiraho kamemi ingufu kuri zo za raporo kugira ngo amahoro agaruke muri kara karere. Nuko nguko nasobanuye izo za raporo zo nkuko umaze kubivuga bwana François maraporo azaza ari menshi kandi azaza ahora akonfirma ibyo tuba tuvuga hano kuri radio. Murakoze murakoze cyane bwana Jack Barak. Tukiri aho ngaho nyuma y'ubwicanyi RDF M23 bakoze ikishishe isi yose igahaguruka n'ibyo bitumye n'iyi raporo isohoka vuba vuba aho yaba ONU yaba Security Council yaba Abanyamerika yaba memo na Sheri Shushu bari babonye y'Ubufaransa bose bahagutse bakavuga bati Kagame vana RDF nyuma y'ubwicanyi wakoze hariya kishishe ntaguru umuntu gukorana natwe ako tukaba twabonye kubwo bari mu cyumwe yishize yavuze ngo bavanye ingabo kibumba ahubwo bagiye kuramforsa no gutangiza ibitero bishyashya mu nzira zerekeza Masisi za Tongo hariya hafi ya hariya za Marokaiti yari hafi ya za Kishish turimo turabona za Kicanga turabona ko intambara zirakomeye kuva ku cyumweru intambara zirakomeye cyane yaba barwana na FARDC yaba barwana na ziriya groupe za Auto Autodefense nabo barimo kwirwanaho bigaragara ko mu byukuri bashatse gukina ka gakino ko kujijisha ngo barangarire kibumba ariko mu byukuri imirwano irakomeje yerekeza za Masisi objectif kuza saki hariya aho bazaba bakupye inzira yinjira muri Goma noneho Goma ikaba yugarijwe murabizi ko kuva kuri Goma ujya hariya mu isake ni birometero hafi 30 iyo uzamutse iriya misozi uvuye mu isake ukazamuka irya plateau y'imisozi uhita utangira kureba Masisi hejuru bivuga ko barimo kurwana kugira ngo bagere kuri iriya misozi noneho Goma bayirebe munsi kuba watangira noneho kuyugariza wanyura no gukupa inzira igiye muri Goma tuzi ko n'inzira iva za Rutshuru ijya i Goma na za Kibumba hariya bayifunze Goma yasigaye n'ikibazo gikomeye cyane cya Refitayuma. Ibi murabivugaho iki imyitwarire turimo kubona cyane cyane ko ejobundi batweretse RDF yinjira i Kibumba batweretse benshi cyane rwose bari binjiye ku itariki ya 21 aho satelite zatweretse groupe zinjiye ibikoresho binjije n'ibiki byose bitwereka ko RDF ikomeje kwinjira ariko na guverinoma ya Kongo barababonye ati barijishije ngo bavuye i Kibumba ariko bakomejemo kuri front line ziriya zerekeza i Masisi ariho hariya za Tongo hafi ya za Kishishe berekeza Kicanga. Mwayivugaho iki aya macenga bashatse gukora
ariko bigaragara ko Fayez sinarimo kuyakontrola neza ariko tubona ko arimo no kwiyahura kuko bigaragara ko Kagame na RDF barimo kugira ngo intambara gumye kwinjiza hirya ariko mu by'ukuri tubona ko isi yose amahanga yose yarangije kubona ko umukino cyangwa ikarita za Kagame Congo irimo zikurikiranira hafi nkeka ko ibyo bakora byose hari ingaruka zizakurikiraho kandi kuko babireba arimo kubera mu Rwanda preparation zirimo gukorwa n'ibiki byose ubona ko biteguye intambara ikomeye bayiteguye niki mwe wabitubwiraho Mugama François iyo M23 cyangwa se RDF slash M23 iri kuvuga ko ihagaritse imirwano ntabwo ari byo kandi icyo bashaka ntabwo ari amahoro ntabwo bashaka yuko kara karere kagaruka mu mahoro ntabwo bashaka yuko abaturage bagira amahoro muramvuga yuko motivation ya M23 atari ibyo batubwira aussi longtemps batageze kuri cyo bashaka aussi longtemps bazakomeza kugira support bafite aussi longtemps Kinshasa izakomeza kubabembereza bazakomeza iriya mikino ariko Bwana François icyo nakubwira nuko uriya mukino Kagame ari gukina uzageraho umumerere nabi cyane arakeka yuko ari wurusha abantu ubwenge arakeka yuko ari we ufite ngo services zikomeye ibiri mu Rwanda turabizi impamvu na guverinoma ya Congo igenda gahoro impamvu Kagame akomeje kwirata turabizi impamvu akomeje kwifata kuriya turayizi ariko nkubwiye yuko buriya bwirasi bwe buriya kwiyemera kwe biri hafi kurangira ariya zira za manevre bakava urabona distance rucuro kugera za Masisi ugomba logistique quand même assez ihagije ku buryo ushobora kwideplasa muri icyo gihe gitoya kugira ngo ugere aho ubushize wabonye yuko twabonye amafoto yanuze ya za drone zerekana ukuntu abasirikare bari kwinjira naho bose bari kwinjira Kagame arakeka yuko abantu batamubona cyangwa se batabizi ariko nkubwiye yuko ibiryo biryoha bihiye ibiryo biryoha bihiye reka dukomeze tuobserve ukuntu ibintu biri kugenda maze hazagira igihe ubona ko FPR na RDF yayo bazagira bagatsinda none ntabwo bizakomeza kuri ya Bwana François ukiri aho hantu kagashushanyo ka Kagame na RDF ko kuvuga ngo wafasha agace ka Kibumba bagahereje Eastern Africa Force kugira ngo habe nk'aho ari zone tampo ntabwo byaba ari uburyo kugira ngo niba bashyizemo zira ngabo za Eastern Africa bumve ko Fides yaba idahari noneho bakoreshe action yo kwinjiza abarwanyi n'ibirwanisho kuri side ya Uganda nk'uko barimo kuba
shinja nabo kuko twavuze tubona ko imodoka zirimo kujya gusahura imiryango n'amabati n'ibitungwa n'imyaka muri za kiwanda rucu hariya barimo gusenya amazu y'abantu batwara ama inzugi imiryango n'imodoka zifite plaque za Uganda ntabwo ari mu buryo bwa bashaka kugira ngo bakoreshe bafungire ya kuruwari ngo bayisigi ziriya ngabo ariko noneho byitwe ko bo bafite protection ko fayde zitahanyura kugira ngo ibabuze bagire umutekano w'inyuma kubera ko kuri stade ya Uganda bashobora kubona uburyo binjiza ibintu nk'uko byakomeje kugaragara no muri raporo birimo berekanye ko inshuro ebyiri zose bagiye barekurirwa kwinjira muri Congo n'ibikoresho n'abarwanyi wabibona gute iriya strategy bari gukoresha contrairement y'ibyo abantu bashobora gutekereza nuko isom vraiment en difficulté bari vraiment en difficulté effort bari gushiramo imbaraga bari gushiramo ntago bashobora gukomeza kuri imyaka ibiri ariko avec peu d'énergie peu d'investissement comme iri gushira muri iriya ntuza muri iriya ntambara bazageraho bananirwe ntabwo iriya situation M23 ishobora kwigumamo plus de deux ans kurenza imyaka ibiri gufunga aho bashe bari gufunga hari uzi harimo amafaranga menshi harimo des enjeux sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda mais umukino uwo ari wose mwabonye ko twarebye Coupe du Monde bigeraho match ba nul kugeza igihe bageze kuri za penalty baratsinda uwatugomba gutsinda aratsinda uyu mukino nawo rero ufite wayo nubwo hazaza za prolongation nubwo hazaza iki ariko ufite fin wayo kandi iriya fin ni zizanuza za grimace zose turi kubona de la part ya M23 iri gukora kereka Kinshasa yirangaye ntishobore kwaplika ibyo les mesures ubwayo yafashe Marco Bwana François icyo nakubwira nuko bazi ko hari abantu bari ku observer mouvement zose organisation yose ya armée congolaise kugira ngo Kigali yajuste en conséquence mais nkubwiye ko Kinshasa iri kwiprepara pour terminer cette guerre une fois pour toutes yaba bari kujyaza Masisi bageze hafi ya Saki twebwe twabasabye gusa yuko bakora erreur bagafata guma na nubu bakakubyira bari hafi ya Saki bari hafi ya dutegereje ko bafata guma maze turebe ukuntu bigenda la suite nkuko aba West Africa bavuga vraiment si t'es vraiment garçon si tu es vraiment garçon yanufate goma ariko bwana Jack Balak bashobora kutayifata ariko gakubareza ko zose zigaburira ibyakurikiraho ni haba ikibazo humanitaire nika ko ariho bashaka niyo karita mbona njyewe Kigali ifite no kugira ngo miliyoni z'abaturage zigira kuri enye ziri hari zigira kuri eshatu enye ziri muri goma babe baze kupira la vitayoma nkubana yo barakubye umuhanda uva uriya muhanda rute kabiri unyura ikibumba ukagira irucuro na za butembo ibiribwa bivamo biriya bice byose babibona ko nibyo byatunga goma ubu bari basigaranye akse yo musake ariho bizamutse bivuye muri sud kivu bivuye za minove hariya hose binyura n'ibivuye muri za masisi ntabwo bafite agashushanyo kugira ngo bakupe
noneho goma izagira ikibazo humanitaire nababwira iki nibabikore nibabikore nkubwiye yuko si vraiment son garçon nibabikore nkubwiye yuko goma niho hari umutego wose la clé iriya ntambara iri goma iriya strategi zose ari kuvuga bakaba ngo bafashe sake banyuze hano no. Nibafata igoma nubwo tuzavuga ko intambara nyayo itangiye biriya bari gukorana kwica abaturage ku busa kwa serikla goma ça demande beaucoup d'efforts kandi révolte yava muri yo ntuza muri yo action ntabwo ushobora kuyimezura yego bari kohereza tuma infiltre bakagira iki me la clé y'iriya ntambara se jouera à goma ni mpamvu uri kubona bari kubaza za kibumba bakagera bakabungubu ngo bari hafi ya sake bari kubareka bakakora ibyo bashaka bari kumva ko ari ibyo bakora n'ubwicanyi buri kuba muri kara karere bwana François franchement abantu ni inyamaswa abantu batekereza nk'inyamaswa abantu bari kwicana pourquoi hari nk'ahantu bambwiye hafi ya za kishishi naho ngo bashimuseyo abasore bagera kuri 50 bigaragamo kubera ko ubu ngubu noneho bafite ikibazo aho barimo kunyura fayde sita bakubise barasanga abapatriote bakabamenagura barimo baragiye bavuga ngo abangaba ngo imiryango yabo nayo tugomba kuyibabaza iki ni ikibazo gikomeye cyane bigaragara ko mu by'ukuri inyuma y'ibi byose nkeka ko bavuga ko bazashinjwa ibintu bikomeye birimo n'uburyo bimeze nka izi za crime de guerre crime contre l'humanité ubona ko harimo kunyuraho zikorewe bakubitwa barimo baragenda barushaho gukora ibyaha by'intambara bwana François ni kukubwira yuko ubwicanyi buri kubera muri kara karere ntabwo ushobora kwimajina ko ari abantu n'inyamaswa ntawe inyamaswa ijya guhiga kugira ngo irye ibishonje ariko kwica umuntu kumusa ngo kubera ko utamukunda ngo kubera ko warwanye na kanaka kabakomoka muri franchement ndi kwibaza nimba hari abantu batekereza cyangwa se ari abantu bafite ubuntu ziriya za muvuma zose bari gukora hari bari kuzikora bicana ibyo bintu yaba ari u Rwanda yaba ari Congo nibyo ibintu bagombye guhagarika biriya byose bari gukora n'ubwica ariko nkubwiye ko intambara iyo tuvuga intambara iyo turi kwita intambara iyo izatangira M23 yinjiye igoma biriya bindi byo za manoeuvre M23 gukora politike strategike ibiki byose harimo ubwicanyi bwinshi tutegereze turebe niba goma bazayifata kubera ko niho intambara izatangira nyayo ariko entretemps ntabwo dushobora gukomeza kwemera uriya mukino w'ubwicanyi uri kubera muri karakare hari gupfa abaturage benshi kandi des innocents qui n'ont rien à voir ni les conflits, qui ont demandé rien à personne. Donc, c'est ni nyamas qu'on a choisi au Caribbean Hibio. Donc, en France, à Ohos, ils ont déplacé Mazos, un village à un autre, d'une ville à une autre. Harimo ubwicanyi udashobora kwimagina
bikaba ari byo personnellement binyenketa kurusha ibindi byose biri kubera hariya muri karakare kora ko intambara nyayo iyo turuvuga intambara ntabwo yari yatangira kandi umunsi yatangiye nubwo u Rwanda ruzamenya yuko umukino rwakinaga atari umukino mwiza kandi ruzabagiraho ingaruka mbi cyane abantu babahaye igihe cyo kugira ngo bashobore kugira gushyira ubwenge kugira ariko ufite umuntu wiyemera umuntu wumva yuko ari we igitangaza kari ushobora gukiza kica kari ushobora gutegeka karakarere kose agakeka ko twebwe tutazi abamushyigikira cyangwa se tutazi ibyo abarimo ariko igihe kizagera nawe yumve ko n'umuririmbyi ntago aririmba igihe cyose indirimbo igira le début et la fin donc bwana François gusubiza kira kibazo cyawe cyo gushaka gusatira goma bakaya asphyxia sur le plan économique ntabwo babishobora dans l'état actuel des choses kora ko nabo ubwabo nta ntambara bashaka iyo bashaka intambara baba barafashe goma niba ushobora gufata kibumba niba ushobora kugira isake kuki utari gushobora kugira goma mbwira abasirikare bangahe ba Kongo bari igoma kuri ki batabi kibumba kuri ki batabi kuri ki igoma aho batari gushobora kuhagera nibyo bwana François nge ndumva ko ngewe ntabwo ndi vraiment inquiet par rapport ya kwampesha ngo ibiryo bigere goma cyangwa se bitarangeze igoma nabo ubwabo ntabyo babona murakoze bwana François murakoze cyane ngira ngo tujye ku ngingo ya gatatu aho uyu munsi twabonye conference de presse yari iyobowe na ministre w'ingabo wa Congo afatanyije na ministre ushinzwe itumanaho muri guverinoma ari Patrick Muyaya aho tubona aho berekanye zimwe mu ntasi ngo barimo bategura igikorwa mu buryo butandukanye cyo kuzakira nabi perezida wa Congo kuko ministre w'ingabo yavuze ngo ibikorwa byakorwaga byose aho uyu bita Juvenal Nshimiyimana biseruka wabaye kuva muri Congo kuva muri za 2012 akora mu ONG aho yatangiye gukora muri ONG ya Onisida akaza kuhava aba directeur y'ibitaro bya Monisco bikwerekana ko ya Monisco nayo uko ibintu bimeze akaza noneho kuza hagarariye umuryango wigenga witwa AHDO aho aribo bakoreragamo binjizamo na zindi ntasi kugeza ubwo aho uwo muryango yakoreraga AHDO wagiye kugura isambu za hegitari 50 mu kirere cy'ikibuga cy'indege cya Njiri bigaragaza ko ari aho indege zinyura zaterisa cyangwa zitekinga off kugeza ubwo ministri w'ingabo yavuze ati ntabwo bahaguze pari hazari ahubwo bashaka kuzakura ibikorwa nk'ibyo bakoze bahanura indege ya Habyarimana na mugenzi we Burundi Ntaryamira nuko babivuze hakaba ha rero hafashwe abantu bagira kuri bane hari uwo nguwo warufi wayoboraga iyo agence yacumbikiraga izo ntasi zose zimwe zafatiwe hafi mu za etat majoro abandi ngo bagiye baboneka bari ahantu strategique haba kuri presidence uyu nguyu Juvenal Nshimiyimana ufite iyo ONG akaba ngo yaragaragaye ko yagiye
ngira na contact na bamwe mu ba generali bamwe mu ba politiciens ndetse no mu bacuruzi bakomeye bo mu gihugu hose cyane cyane ko iyo ONG yari yo AHDO yari ifite ibiro ikinchasa ikagira n'amashami muri za Kivu za Majyepfo sivye amajyaruguru muri za Equateur za Rubumbashi bigaragara ko ahantu hose strategique bari bahari ariko umugabo ari mu kazi kandi ko gukorera leta ya Kigali bakaba baberekanye aho abo bose bafatiwe kuyu kwa generali kuyu Juvenal mumbabarire ni Juvenal Nshimiyimana Biseruka waruyo umuyobozi wiyo ONG ya ONG ikaba nayo uyu muhungu wa Murokore ari we Murokore Bashabe Moses yari ikinzemo ariko mu byukuri nkuko bahuze babisoma bavugaga ko ngo uyu muhungu wa Murokore bamubaza yavuze ko atigeze bumusirikare ariko mu byo berekanaga bagumije kugiye twagumije bayiberekanye ibyo bavanye muri computer ziwe no muri phone ziwe basanze inshuro nyinshi ahantu yabaga ari mu myenda ya gisirikare haba mu bwato bari mu kivu haba ari hehe bigaragaza ko ari umusirikare ariko muri mission ya gisivile akaba hagaragaje umukoloneri nawe wafashije kugura izo sambu bagomba kuzakoreramo ibyo bikorwa akaba ari umukoloneri w'umunyamasisi witwa Mugisha Muyumbu. Uyu nguyu akaba yarahoze ari umugabo wa mushiki wundi nawe wafatiwe kwa Juvenal Nshimiyimana witwa Nganji Nsengiyumva Remi nawe waguze hegitari ijana na mirongo itanu ahantu ngo hitegeye cyane ikibuga cy'indege cya Njili ndetse hitegeye n'ikigo cya gisirikare ka militeri ya Kibomango bigaragara ko mu by'ukuri ayo masambu baguze ntabwo bari bayaguze kubera ko bahakunda ahubwo ministri w'ingabo wa Kongo yavuze ati bahafashe bashaka kuzakora ibikorwa nk'ibyo bakoze bahanura indege ya Habyarimana perezida w'u Rwanda yaguyemo na perezida w'u Burundi ntaryamira bigaragara ko aho bari baguze amasambu hari strategically nk'ukuriya imbunda zahanuye Habyarimana zari kuri 19 hariya ari cyo cyagishanga kiri hagati ya Rusororo na Masaka mu nzira indege zinyuramo zimanuka zaterisa zijya ku kibuga cy'indege Kanombe. Ibintu wabitubwiraho iki ko ibi birego bije mu gihe tubona ko amaraporo ya Union yose n'amasoka mu gihe tubona ko Kigali gumya ihakana ariko yohereza abarwanyi ariko ukabona ko noneho nkakeka ko hari impamvu berekanye aba bantu kandi ni abantu batoroshye turavugamo Juvenal Nshimiyimana Biseruka wabaye muri Congo ari umuyobozi muri Onisida kuva za 2012 ari Kinshasa akaza kuvamo aba diregiteri w'ibitaro bya Monisco. Monisco nayo yakomeje kugumya ishinjwa ibintu byinshi cyane by'ubugambanyi akaza gushinga akaza kuza hagarariye ONG noneho ariyo ya AHDO yakoreshwaga n'intasi kubera ko aba bose tuvuga bafatiwe kuyu Juvenal Nshimiyimana Biseruka wari warakodesheje appartement muri etage muri building ya 14 appartement ya 25 kuri building yitwa Interpol ngo ni building iyo irimo uri kuri nivo kuva kuri nivo ya 10 uzamuka ikibuga cy'indege ubu gikontrola za presidence ibigo bya gisirikare bikome ubu bireba neza byose muvuma n'ahantu hari strategique wanareba naho hose baguze iyo masambu hari ahantu hari strategie bigaragara ko uyu Juvenal Nshimiyimana Biseruka ari we wari M3wa n'izo operasiyo zagombaga gukorwa haba mu kujya gutanga ruswa mu bajenerali kujya gutanga ruswa mu bategetsi bakomeye ndetse n'abacuruzi bakomeye bagenda bihisha mu bintu byinshi cyane bamwe bita abacuruzi abandi bita mu bintu byo muri humanitarian ariko mu by'ukuri ari abantu bari kuri gahunda za RDF zo kugirira nabi umukuru w'igihugu cya Congo cyane cyane ko tubona ko bamushakira hasi hejuru kandi mu nzira zitandukanye. Ikibaza kuki tubwira aho icyo kibitubwira aho iki ko ubutumwa bwa
ministre wa defense wa Congo aho yarafatanyije n'umuvugizi w'ingabo za Congo ariwe General Major Sylvain Ekenge mwa bitubwira iki ko ibi birego bikomeye noneho n'umuhungu wa murokore twamubonye batubwira bati uyu muhungu ni wa murokore murokore ni generali wigeze no kuba umuyobozi mu bigo bikomeye mu butegetsi bw'ingabo za Congo bwo bari bakiri FDR bagifata Congo cyagiye cyabakabarebe ibingibi byo birakonfirma uburyo ubutegetsi bwa Kigali bukora ariko hari ikintu Kagame yibagirwa cyangwa se atazi nuko yageze ku butegetsi Mobutu arwaye bamuvana hari umurwayi donc yakomeje gukeka yuko Kongo ariko imeze ngo ibibazo byo muri Kongo bagomba kubirega muri Kongo ngo biki hari Kagame n'umugande ntabwo azi Kongo ira Kongo bajya kwinjiramo na ba James Kabarebe ntabwo ariyo Kongo yari iriho avant icyo gihe ubye ko mu butera arwaye kandi kurwana n'umurwayi ukavuga ngo watsinze nuko byamaze imyaka akomeza akeka yuko ariko bizakomeza ariko nkubwiye yuko abariya bari ku butegetsi ubu ngubu nibo barwanye na Mobutu akiri agifite imbaraga donc harimo aba jeune bakuze muri regime ya Mobutu ari des militants ari des combattants contre un régime solide yari fite nayo les moyens na force donc n'abantu bakuze muri dualité ikomeye ariko bari yazanye nabo surtout tous les clans ya Joseph Kabila n'abantu bati ntago bigeze barwana niyo noza kandi bazanye n'u Rwanda kandi bazanye n'u Rwanda n'uwo yakomeje gushyira mu mutwe we ko muri Kongo ashobora gukora icyo aricyo cyose ashaka kubera ko abashakaga guhirika ubutegetsi bwa Mobutu bamuhaye bwo bushobozi bwo kubuhirika Mobutu yari umurwayi ariko nkubwiye yuko Kongo iyo cya Mobutu niyo yari ifite de services zikomeye yaba ari muri militaire yaba ari muri renseignement byose kandi bakaba bafite na za méthode zabo ubwabo donc le fait que Kagame akomeze gutekereza yuko Congo ari ya yindi ya FDLR nimbari FDLR nimbari iriya ya Kabila père na Kabila fils ça fait 3 ans nese yakubisobanura ko ntabwo ari kimwe ntabwo ari abantu bamwe kandi ntabwo ari abantu bazemera yuko Kagame aza kubempuza volonté nashatse kujya mu magambo menshi kongera gupenetra iri system nkuko Kagame yabikoraga bizaba très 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 difficile ntabwo mvuga ko biri impossible
ariko bizaba très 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 difficile. Plus bagenda bagaragaza ibimenyetso yuko Kagame ari gutegura biriya bintu byose kandi bo babivuga ku mugaragaro, c'est différent, ntabwo ari kimwe n'abandi baba barwishyo barabivuga iyo bari ari u Rwanda ari kwiko barabivuga bakabivuga ku mugaragaro. Icyo Kagame agomba gutinya ni ibyo batari kuvuga ku mugaragaro. Akomeze akore ziriya za jisima ze ariko amenye nawe ko nawe bashobora kumupreparara akantu. Ntabwo ushobora kuba uzi ko uri andanje ngo ntiwiproteje. Donc biriya bamaze kutwereka hari n'ibindi batari kutubwira, hari n'izindi za manœuvre ziri gukorwa de la part de Kigali, ariko Bwana François nk'uko wabyumvishe umukongomani uwo ari we wese aho ari yaba ari muri opposition yaba ari muri pouvoir ari hose ari yaba ari mu société civile nta mukongomani n'umwe uzemera na none yuko Kagame aza gukora ibintu nka biriya muri kiriya gihugu. Hari n'izindi za manœuvre ziri gukorwa mais Kinshasa irimo urabibona. Ariko kiriya ngaho twabonye n'irya kuriye yari irimo uburozi bwa cyanide yari igenewe Felix muri presidence, bavuga yuko mu by'ukuri ngo yoherejwe na agence cyangwa ONG ikorera mu Faransa. Abantu bagumije gukeka ko byavuye muri francophone kwa mushiki wabo, babivuzeho kandi kuba bataragize ibintu bayikomantaho ngo n'abantu ba Kigali ntacyo babihakanaho. Bigaragara ko barimo gukoresha inzira zose zishoboka kugira ngo barebe ko bateza akavuyo muri Congo. Mewi ariko Kinshasa iri gukomeza kwerekana yuko iri kubibona kandi icyo ari cyo cyose cyaba Kinshasa bazaba bafite ibimenyetso bigaragaza ko bivuye mu Rwanda kandi bizaba ari ikibazo. Bizaba ari ikibazo ntabwo u Rwanda rwonyine rushobora kugira ubushobozi buhagije kugira ngo bamene ziriya za operation, yaba ari ziriya za empoisonnement yo kwasasina cyangwa se ziriya za z'intambara ziri muri Kivu. U Rwanda rwonyine ntabwo rushoboye ariko nkubwiye yuko Kongo ukuntu yifashe magingo ntabwo bizaba aussi facile nkuko u Rwanda rubikeka. Ntabwo bizaba facile d'abord igihe tugezemo méthode bari gukoresha ukuri kuri hano hanze ibiri kugaragara ntabwo mbona ukuntu Kagame yakomeza muri iyo nzira ahubwo nakomeza kuriya uzi ukora uburozi ariko hari igihe ubwo burozi bwa kwica ziriya manevre zose Kagame ari gukora hari ibyo ajya mu Kinyarwanda muvuga ngo ni kwikunguriza muvuga ngo arimo kwikungurira
ni ibyo ngibyo bwana François nakubwira none bwana Barack ngo ndabona n'umwanya twa twihaye urimo dushira nanagira ngo mu gusoza rwose fata iminota 34 gira ubutumwa bwihariye usigira abanyarwanda bose muri rusange kubera ko ibyo turimo tubona naho urimo kwerekeza keretse abigira impumyi ibyo byo byose iminsi mibi turimo turayegereza bwana François cyo nasaba abumva ururimi rw'ikinyarwanda baba muri Congo cyangwa se mu Rwanda no gushyigikira initiative iyo yose izagarura amahoro muri kara karere. Perezida Félix Tshisekedi yadusabye yuko iyo tubonye un danger il faut absolument qu'il reporte. Nta kintu na kimwe cyavuye kiza cyavuye muri intambara ya 1994 hapfuye abaturage benshi kandi le méthode zakoreshejwe icyo gihe nizo Kagame ari gushaka nanone kongera kugarura muri Congo. Abanyarwanda abarondofone babe très vigilant iyo babonye ibintu nk'ibyo ngiyo bagomba kubidenosa. Ndabwira abanyamasisi abanyarucuro abanyamurenge yuko bagomba gushyira ubwenge ku gihe. Nta action n'imwe izakorwa muri ubwo buryo ubu ngubu ngo ntibamenye ababiri inyuma. Twese dushake amahoro kandi kugira ngo tugere ku mahoro tugomba guhagarika ubugome ubwicanyi bwa FPR muri kara karere. Ndumva araho ngaho narangiza bwana François kandi nongera nanone bashimire cyane kuba mwanumiye uyu munsi. Urakoze. Murakoze cyane bwana Jack Balak. Nibyo agaciro rwose kuba muganirije abanyarwanda mu izi mpera z'umwaka. Nanjye rwose mu izina rya Dube umwe nagushimira. Nyaba navuga nti banyarwanda banyarwandakazi turimo turinjira mu bihe bikomeye kubera ko ukuri gutangiye kugenda kugaragara. Biragaragara ko leta ya Congo irimo kwitegura cyane kandi bigaragara ko Kagame na RDF nabo barimo kugumya kinjira muri Congo ku bwinshi. Ibyo byose bigaragaza ko igihugu cy'u Rwanda gishobora kuba kigiye kwinjira mu bihe bibi cyane kubera ko ibi byose tubona ntabwo wansobanura ukuntu umuhungu wa Murokore yafatiwe mu ibi bintu. Tuzi ko Murokore ari umujenerali Murokore aka kanya ari we urimo gukodinetinga ziriya ntambara bita za 2023. Umuntu nka Juvenal Nshimiyimana Biseruka witwaje ama ONG akaba ari iyo nkingi ya mwamba mu kugura abajenerali abategetsi bamwe na bamwe n'abacuruzi bamwe namwe kugira ngo Kagame ashoboye kugera ku ntego. Ariko byose ukabona yuko bizavamo ikintu gikomeye kandi kitazohera abanyarwanda abagumya kwigira impumyi cyane cyane ko twabonye ko hamwe abantu barimo kubijyamo nk'ubwo butaka bwaguzwe n'umudamu wibera mu gihugu cya Norvège. Uyu Juvenal Nshimiyimana ni umunyarwanda akaba n'umusuwisi harimo Abanyakanada tunazi ariko bo ntago bavuzwe. Harimo abari muri Amerika twamenye ariko batari bavugwa kubera ko bakirimo gukorwaho iperereza kugira ngo n'abandi benshi bazafatwe aho baherereye hose muri Congo haba Kinshasa haba za Lubumbashi za Bujumbura za Kivu hose barimo barabakurikirana mu bagiye bitwaje ubucuruzi bitwaje ama ONG bitwaje izindi businesses zose zitazwe ku byukuri abari za maneko cyangwa bari mu migambi mibi yo guhemukira igihugu cya Congo. Ariko ubona ko babakujijeho imitwe y'intoki bigaragara ko mu byukuri bitazaza koroha kandi aho tuvuga ngo
igihugu cya Congo mwavogereye imyaka 28 niba ko igihe kigeze ngo bisubize agaciro nkuko Felix yavuze ati nimuzanga abanyarwanda nimuzange igihugu cy'u Rwanda ikibazo ni Kagame na ziriya nkora mabi na bariya abateroriste biwe afatanyije nabo nibo tugomba kwikiza kubera yuko bigaragara ko Kagame akiri muri za 63 za 70 aho hari abayobozi bakorera bampatse ibihugu birega bateza intambara za hato na hato ariko bigaragara ko mu by'ukuri natwe nk'abanyarwanda tugomba guhaguruka tugafatanya n'abakongomani tukabereka ko twebwe ntawe duhuriye n'izo ntambara za Kagame ari Kagame nabo basangira nabo bafatanyije nabo bampatse ibihugu bafatanyije gusahura umutungo wa Congo kaba navuga ngo ibiganiro bya radio umwe na Kadashira nkuko bisanzwe muri kumwe nanjye François Mutuye Mungu ku buyobozi bwa radio turi kumwe n'abatekinisiye ku banga bw'ibyuma tukaba tubashimiye naho utaka twumuza kubifuriza iminsi mikuru myiza mwigengese kuko tubizi ko aribwo agatsiko kagombye kakunze gukuramo amahano ako tubabwira ngo uko bigenda kose insinzi iri ku ruhande rwacu kubera ko nta gihe ikinyoma kizatsinda ukuri kandi nta gihe umunyabyaha azigira aba umunyakuri kuko dusanzwe tubizi neza ko bari abagabo bari mu ntambara zabo za nyuma nkuko murambabwira ngo buri mu generali wese agira intambara ya nyuma arwana yayitsinda akaba mareshali yayitsinda yayitsindwa agapfukamishwa murambabwira ngo aho kuba imbwa y'igihe cyose waba intare y'umunsi umwe akaba ari igihe rero abanyarwanda tugomba kwitekerezaho tukamagana izi ntambara arimo gushoza kuko tubizi ko hazishyura abanyarwanda mu gihe we azaba adahari kuko mu ndege ze eshatu afite ntabwo nkeka ko azapakiramo abanyarwanda bose ni agatsiko gatoya karimo kurwana no kuguma ku butegetsi ariko kagumya gukora ibyaha karushaho kwanduza isura y'u Rwanda aribyo mvuga ngo banyarwanda nyarwandakazi iki nicyo gihe cyo kwitandukanya n'agatsiko abwirwa benshi akumvwa bene yo murakoze naho ubutaha mwari kumwe nanjye François Mutuye Mungu.